Noneho karyamye ndayiranze riramfasha n'aka gatelefone kanjye ashobora kugateza cyamunara ariya magenge. Noneho mva ko niyigenje natagatwara rwose simbizi. Shwa banguka hano sha, cara ahangaha nkubwire rwose. Dore none izina rya karyamyenda rigiye kumfata. Dore mu kanya hari amagenge agiye kuza kundeba. Mumbabarire uyanyize uyabwiye ko nagiye mu kazi muri Amerika. Yarabikubwiye kurya imyenda kwawe amadeni y'abandi bizagukoraho. Uzi n'ibindi kariya kagabo ushize karaturiye karaducika. Aburitse mbanze mengereze ndebe neza niba kuba kawe karimo, kuko ubushize uzi ibintu kadukoreye. Ngiye kubanza mengereze ndebe, wowe ugumye hano sibyo? Umuhungu aba ariyo abaraje. Abonye petit frere wa cya kijoro. Papi mani bro ntabwo ari umujura mani. Bro wawe yagiye man, ahubwo niyo dukeneye mutubwirira azituvugisha. Mani bro ntaho hari mani, yagiye muri Amerika mu gitondo, yagiye mu kazi ntaho hari. Bwire ntabwo n'ubundi tuze kumwishyuza, mubwira soke none twamubonye. Wigira vuba umutubwire rwose. Twamubonye ntabwo tuje kumwishyuza. Hari ikindi se? Yewe nanjye nari nkiri kwitegura nje mu kazi. Ati mwahageze se? Twahageze. Ah, ngo bimeze bite se sha? Neza tu. Petit frere wabakiriye se? Ababyeyi mani ngo bicare mani, sinzi impamvu. Yicare bana, ese ko muba mwahagaritse petit frere bana? Ntabwo twe no kwicara tutakubonye rwose. Ngo byifashe gute se? Sha ni fresh kabisa. Petit frere wawe yarimo atubwira ko ugiye kujya muri Amerika. Rwose dusigira ideni ryacu ubundi wigendere. Umva mwebwe mwe muretse kuvuga sibyo, babanze babakiye nsigaye nkorera muri Amerika hakintu. Ndikumva araryoshye ndavana rwose yanjye. Bazanire bana. Rwose. Ndavana mbonye yanjye tu. Ndayaguhereza neza, amafaranga ni ikibazo. Ukora muri Amerika ni gute yaba atayafite? Nsigaye nkorera muri Amerika, mwebwe mugiye kubanza murye. Maze iminsi wambwira ngo reka ry'amadeni wowe. Mugiye kurya muhage. Ndaje ndebe ibyo bintu tugiye kurya tugahaga. Petit frere bangukije se? Byatinze se mwana. Araje ariko mufite ikihe kibazo ko mugiye kunywa mugahaga? Iwakizanye se? Dore mugabane icyo ngicyo. Mugabane icyo ngicyo. Kirahagije. Ishashye. Fatira mu ishashi wowe. Icyo shashi y'ikisi. Ntabwo uzi ko isuku igira isohoka ariko njye nasuka. Telebondore. Ntumuhende dore bimwe byawe. Ese yaje kwishyuza? Kuba yaje Adeni kwishyuza. wagufitiye sha wowe. Aho se imana kaka. Mwongere se basi. Oya dore oya mani ntukabe igisambo. Mani kakajama kano kandimo amadeni. Uri njyewe se? Nawe ntabwo yancika uyu munsi. Uyu munsi ntabwo ducika. Leta mushoreza cyangwa mwebuze cyangwa bushera. Ahubwo reka tugere iwe. Twagiye. Ndebera wa Uyu ni umubanza ubirangize. Mwabirangije. Mva mani, umbabarire uriya mutipe uje akunda igikoma, nanywera igikoma turabona akamubwire ko nahari ndaje mani. Nose nibyo bindaze. Mani nari mani nari. Nukiri kuri uso wa cyane mani tuza. Naryo ni iryanjye. Aya tuza wa. Gusha grand frere wari. Ntaho hari mani. Mani igikoma cya grand frere kigiye. Ambaye. Unazi murabimba. Ndabuye uburyoke. Mama maye nirindazi. Igikoma cyanjye niba gikoro turabona na wakintu uri kumva. Ndapera ko uziko nagasiga. Ese bro wambabariye. Akareka ntabwo bishoboka. Oya ntabwo birarangiye. Ngiye kubita ikiza mix left and right. Ibigori ntabwo nabisiga Rwose byatwanga nanjye cyangwa mba yanjye ntabwo ikihe. nagendera aho ngaho. Reka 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 reka. Ku bigori bya Meri.